Ndahabonye rwose. Ni ukuri ingwe rwose, ni ukuri itumoza y'ihene rwose, iraza ikazica cyane. Ndagira ngo rwose muzice ziriya ngwe n'ibyana byazo. Ndetse muhamagarira shumura iriya ntozo yitwa Karweya, rwo guhamagara Karweya, muhamagarire iriya ntozo yitwa nyina aramuze ntazabumpora n'uruciye gusi nta ikiruri imbere. Nakwa ziriya ntozo zose za z'impigi zose muzizane ko ari umunani. Higa, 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 higa! Kubitiriza, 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 kubitiriza! Rwagira migwagwa rukora abagabo rwagwa rwo muri rwayiri ibitega migwagwa basangira ngendo wava rubereraga bikomera zikabona babe rwagwa rwo muri rwagira imike. Kuva nyamutera wa ndagwe, turayibura ukayirara, wayibona ukayirarira. Ngo rubereraga bikomera zikabona rwagwa rwo muri ibitugu bya bitugu maze utuzwa rugutugu ibigunda. Higa, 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 higa! Tugutuguza no kutuga ibigura. Reba rubereraga bikomera zikabona babe Tuva nyamutera wa ndagwe, kubita, kubitiriza, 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 urayibura. Iyo niyo rubereraga barwa mutagisha zikabona we sazibera we. Irahita sha, irahita sha, irahita sha, irahita sha, ikobita. Iyo rubereraga bikomera zikabona babi iyo urayibona ukayirara, wabona ukayirara maze urutega Kubitiriza, kubitiriza, kubitiriza! Tugutuguza no kutuga. Ikoma icyatesha igeza mu izindi bajya muri gera mu izindi zireka zibanza tayoka bitajya bitaba urayibona ukayirara, ukayirara kenshi ujya umurinda. Ngiyo, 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 ngiyo! Gitereka! Kubazisha. Ntawusongera ndayihamije mu gihumi cy'umutima. Nayiteye. Cyane nabwo kubera amaguru yahindananiye. Ushakira agatebe shaka. Wetangira nta kibazo. Tubwire uko witwa. Nitwa Serubura Deogratias. Komeza wowe, komeza uvuge tu. Noneho amavuko se? Navutse mu mwaka w'1935. Ubu utuye hehe, ubarizwa? Ntuye mu mudugudu wa Bazizana, akagari ka Buruba, umurenge wa Cyuve, akarere ka Musanze. Intara y'Amajyaruguru. Intara y'Amajyaruguru. Ni aho ngaho. Watubwiye ko uzi ku mahigi ndetse no ku mavumvu uziho, kandi rero ubwo kuba twahisemo kugira ngo tuze tukurebe ni uko turabizi, batubwiye kuko uri umuntu uri umwe mu basaza basigaye muri kano gace bazi kuri ubwo buvanganzo. Tukaba rero dushaka kugira ngo tufate ubwo buvanganzo tububike, abana b'ejo n'ejo bundi b'uru Rwanda bazamenye ngo kera hariho umwuga wo guhiga. Iyo ba sogokuruza cyangwa se ba sekuru baba bari cyangwa sekuruza bahigaga babigenza gutya, amagambo bavugaga ni aya ngaya, ibyo bintu ku buryo bitazibagirana. Yego. Nuko rero ujya gutangira utubwire guhiga, uri umuhigi? Ndi umuhigi. Uri umuhigi rwose? Ndi umuhigi. Wabimenye ute, wabikuye he, byakujemo gute kugira ngo utangire guhiga? Kugira ngo mbe umuhigi, nabikuye kuri bakuru banje n'abasaza nka ba sogokuru, ariko bagishobora kwiruka. Bagishobora kwiruka. Abana batoya nk'aba, nk'uko bari kuza kurebera, hari icyo barakuramo. Naragenda ngatangira mu gitondo bakurikiye, tugataha no ku mugoroba n'ukwezi kugasha ntaco ducuye. Ariko tukaba twava ku musozi tukagera na za Rugarama hirya, tukagaruka bugaca tunasubirayo. Mugasubirayo. Kandi ntitwatinya gitumba canye imvura, twavumbuye inyamaswa. Kandi ahubwo ugasanga muvugeze nk'iyo mu Rugarama kandi nta n'inyamaswa mwishe. Bukanaca rwose tugasubirayo. Mugasubirayo. Mbese ni ukuvuga ngo ntimwarambirwaga? Ntaho twarambirwaga. Nuko rero abasaza barabibigisha. Barabitwigisha, ari mu mahigi, ari ukuzihoza, ari ukuzivumbura, ari ukuvugira impigi zikurikiye zishaka, ari ukumara kuyica ziri kugera, ari ukubambura nazo zishimye ziri kugera ziri kubitahe ziragaragara n'izogera. Ibyo byose rwose nari mpari ndabizi. Mbese tangira umuhigo utangiye, uko igitekerezo cyo guhiga cyazaga, uko cyabazagamo, byagendaga gute, wabiterwaga n'iki? Wageraga ukumva ugize gushaka akanyama, ukavuga uti, ugatangira ukabwira bagenzi bawe uti mwitegure tujye guhiga, byatangiraga bite? Uko byatangiraga, uwabaga yaraciririye yifuzaga ko. Ndavuga impigi cyangwa ndavuga nk'ubusanzwe ngo ni imbwa. Igitekerezo kije gite mu bahigi? Noneho umuntu waciririye yabaga afite imbwa yaciririye cyangwa se impigi. Noneho akumva ko yabona ageze aho abandi bari, akabona zirakurikiye ziri gushakisha. Nawe ari umwana w'umusore ufite ubwuzu, atereka aje kureba bari abantu nk'ibirori. Zatangira zikubirije zigakubita icuma ari kuvuga. Ni mumbwira niba ndatangira gutya murambwira mutitangira. Turabigeraho ahubwo mwakoze. Ubwo rero igitekerezo kikujemo cyazaga gite? Wumvaga wagira gutyo ukicara ukumva ushatse inyama, ushatse kurya inyama ukavuga uti ndagiye guhiga, ukabwira bagenzi bawe mukagenda. Ndako twigisha rwose gukina no kwiruka no guhiga, nabyo byatuberaga ibirori ku bana batoya. Kuko nubwo imvura yaguye cyangwa mu gisura sinatinye kuhanyura. Ntabwo hatinye. Mbonye hanyuze rwose no kugira ngo ngitangatange. Zaba zeneye kureba umugina nabwo ngatangira nkitegura uko ndayitera cyangwa uko ndayirasa. Yego. Yabiturutse nkariya, iturutse nkariya hirya. Sindasira hiri iturutse nkariya. Ngapima nka metero 3 aho kugira guturukira ndasira hariya ndahusha. Nibigiye hari kagera hanga ndarasa ndayihuza. Ndayihana. Niturutse nka kugira ngo igiye kujya kugira kwibira ndasira hangaha ntabwo nabwo nshoboye kurasa. Ahubwo iraje ndi kwireba ifite amaguru maremare ndasira hariya ihure nago. Ihure n'umwambi. Iyi n'umwambi amaze pe nigira iti ha ndikomeza. Ubwo nazampigi nazo zikurikiye, nazo ziba ziri kuza gahoro gahoro umuntu ntangiye kwibobya. Ndetse uzi kurasa ayirasira ahangaha ayirasira hariya, yaje gukomeza agera naho kuri rafumbira akongera akarasa. Hakaba igihe ayihamije kabiri. Ubwo ntigendera nta kundi hasigaye ikabira rimwe zikayihera aho ngaho. Hari watubwiye ko ngo abahanga bo guhiga yashoboraga no kujya guhiga mu ishyamba ari umwe wenyine kandi akazana umuhigo. Ibyo byo mu ishyamba byo kuva ahangaha kugera mu birunga twe ni kure cyane. Twe twahiga ku mugaragaro cyane nko mu itumba ry'amasaka, nko mu ibi bishimbo, naho ntaho sinigeze nja mu ishyamba na rimwe. Ahubwo mu gitari shinkotsi ibi bitufe baranduye. Byari byaragojyanye bya bya leta nk'ibyikarwasa n'ibyo hari umuntu uza mu gitinda. Aho rero twakunda kubyusa amasha n'ibindi. Mwashoboraga guhinga muri ikipe y'abahigi nkabangahe? Batatu bona babonetse na babiri bajyaga bagahiga. Ahubwo ico twataruraga cyane ni impigi z'abantu kuko zazimenyereye, ikaba yakumva mbese yarumvise izogera, ikaba yacana ishumi ikagenda ikurikiye abahigi. Tukagera tukayishumura cyangwa tukayihamagara tukagera tugahiga, twatahana gusa nigataha kwa shebuja. Twagira ico tugira kandi zigasaranganya. Natwe inyamaso turaryo tukayiryaho. Mu Kinyarwanda bavuga ko ngo abahigi benshi bayobya imbwa. Byabasabaga kuba kujyana umubare muto y'abahigi, nibyo byari byiza cyangwa byaba ari ikibazo? Nabyo umubare mwinshi w'abahigi bakobaga urukubo. Bamwe bakaba bava bakari nko ku kilometero 2 3. Kandi nimba ishoboye gutebuka bakaba bayifunga kugira ngo idatesha izindi uburari. Yego. Hari yari izi gushaka cyane ikaba yacukura igakomeza ikakubita kukabashobozi ikakubita he ikagaruka iri icuma. Yayindi rero insazi iravumbuka abahigi bakayifunga bakayisha mu munyururu cyangwa umugozi. Maze rero yayindi izi gushaka amara kubyutsa bakarekora yayindi insari ikayigenda. Yego. Ikaba yagira nko kilometero 5 cyangwa 10. Ikigiriho maze yarambirwa kuko itazi gushaka ikareka yayindi ntoze yazi igacukura. Igakumbura rwose ikayishaka yanayivumbura yedi amaguru ikongera ikayirukaho. No kugeza igihe yifasha. Babahigiraho bacira uco nko hirya nka kilometero cyangwa kilometero 2. Wa wundi w'imutozo yakurikira ari gushaka maze yabagwamo n'imbaraga nyinshi nazambwa bafunze zikayifata mbere. Kuko ziba zigifite imbaraga. None rero umuhigo umuntu yawugabanyamo ibice nka bingahe? Umuhigo uko wakabaye umuntu yawugabanyamo nkaho ushobora kuwugabanyamo ibice bingahe? Ko tugiye kugera ku rwego rw'amahigi noneho. Za ndirimbo cyangwa ya magambo mwavugaga muzikabukira kugira ngo muzitere akanyabugabo kugira ngo zice igikoko. Umuhigo umuntu yawugabamo ibice bitatu. Yego. Icya mbere ni ugushakisha ikavumbura. Icya kabiri ni ugutega. Icya gatatu zimaze kuyica ni amahigi. Bishimye nk'umusaruro. Ni ukuvuga gutega izo zaravumburaga wowe ugatega. Ugatega bo hirya rwose nakabaraga nimba ishoboye kuyiruka ngo uyifate. Yamara gutega rero yaje kwigeraho ikayijyana ikayihumagiza. Inyama zishoboye kwiruka nako kwihisha ikihisha. Yakwihisha yayindi zikwiruka ntishobore kuyishaka. Yayindi ivumbuye ikazayitegereza ikazi kongera igashaka igacukura yakubita hirya yakubita hino ikagaruka kugeza igihe yongeye kwivumbura ifite amaguru ikayirukaho. Iyo ari izi gushaka no gucokombora ntiyari izi no kwiruka. Ntabwo Hari izizi kwiruka, hakaba n'izizi gucokombora, nubwo yaja mu rutare, nubwo yaja mu butaka ikaba yahagera ikabyina. Yego. Umuhigi akamenya ko ari mwiri no mu mugina, yewe yagera ku ntuza y'inyamaswa iri igakubita ikareba ikagaruka inyuma ikazunguza umurizo. Yego. Icumba kikavuga. Yego. Icumba kikavuga. Umuhigi aba ari nko kuri metero 200 akaruhuka akayegera. Ati muraberwa mwabana. Ati ni amajepfo ubwo iramanutse, ni amajyaruguru ubwo irataramye, intambike ubwo iragiye, abo hirya nabo barateze. Yego. Na za zindi bashumise zizi kwiruka, ariko izi gushaka ikagira ishize urusha niyo ntozo. Urakoze cyane. None tuvuga rero ko icyo gice cya gatatu cy'amahigi, amahigi ni iki? Amahigi. Nk'umwana uzareba ibintu, ari aba bakiri batoya cyangwa se abazavuka ejo n'ejo bundi cyangwa mu myaka 15 iri imbere, azakura bazabyiga mu mashuri, babisome mu bitabo. Amahigi ugiye kumubwira ko ari iki? Amahigi ni iki? Amahigi ni nk'umuco nyarwanda w'abakurambere ba kera. Ni umuco nyarwanda w'abakurambere ba kera. Kuko abambere kera n'amatungo n'ubo gari gariho, hari abaja guhiga bagakuramo impu bambika abategarugori babo n'abari. Hariho n'abahigaga inyamaswa bakazitura umwami ku ngoma ya cami. Yego. Ubundi bakuramo n'ibyo kurya nk'inyama bakarya, nk'impongo, imbogo n'amasha n'ibindi n'amafumberi. Ibyo rero yayishe akayizana, umugore ntaraburara n'umwana ntaraburara, nabamuhigi nuko umugore akanzi kagasya, umugore akanzi kagasya agasya cyane n'ibiri yigeze umugumu ntaburara, abana bakishima aho ariko umwana wabonye. Tangira rero tubwire ku mahigi. Ku mahigi. Ku mahigi rwose. Kantangire rero. Ubaga rwamukaye. Impigira habira rwitambika mu nzira n'amakoboko. Isuma musagara usasa yicumuga muri mugaro umugabo wera muganguzi. Iyo yishe bitwegeye itsinzi nyamisaga n'inkuba zirahinda muri yabarima. Iyo yishe bitwengeye yayitsinzi nyamisaga n'inkuba zirahinda muri yabarima. Yego. Ndi bajya ku butaka rwa so butari twari imibere rwugurura amahapa ubwo gushakisha. Ko nta mwana habahigi ntazogera. Yego. Urahiga nabi ukazarya nabi. Urubaga rwamukaye. Zigiye kuyivumbura aho. Yego. Muraberwa mw'abana. Aho rwabirana rwoganaga. Muraberwe. Ngaho ruhuga rwo mu mputa kurwana. Irakubita ishuba ntajanje. Iyo mwaberetse murayikure. Ha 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 muraberwa. Ha ha muraberwa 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 muraberwa. Ha n'amajepfo n'amajepfo n'amajepfo. Ubwo iri gukema ngo ha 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 irayibonye. Muraberwa n'amajepfo rubaga rwamukaye. Muraberura muraberura ntimuzeberereke. Muratanga. Rukara rwa Segataka mbona igitakisha mpinga. Igeze aho igeze rero inyamaswa yabunze. Yari mu mugabo wa Segasagi umwe wasigaga abana basongora impambo. Rukaruka mu ntambara inyamaswa itera ishyamba rugenda rwa Nyabihana. Iri gushakisha ya ntozo. Izizi kwirukanka nazo kandi zifite amaguru n'abana bafite amaguru baberewe batanze. Ariko yageze aho yisha mu mugina cyangwa mu rutare. Ndibonja ku butaka rwa se butari twari imidende rwugurura amahamba. Yego. Zirimo rwashobora kuzira rwabirana rwoganagabo. Ikirnego zica rwa mitumba. Rukara rwa Segataka rwitambika mu nzira. Ngaho ga. Ruhigisha gushakashaka barigeze kuko ubusa. Rugina rwa Nyabihami. Yego. Ha ha muraberwa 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 muraberwa. Ha ngaho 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 ngaho. Bigiye kwifata mbere. Ngaho ha ha na na zayirangije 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 ngaho zayirangije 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 zayishitara ko murume. Zari mu rwogangabo n'intozo n'intogore mu za Ruhanga. Ngo zari mu mugabo wa Segasajya umwe yasigaga abana basongora impambo. Ayo namuhege zimaze kuyirambika. Indi banyakubutaka rwasa ubutari twari imbende rwuguru amahamba. Yego. Insumba Musega ya Rusasa yica umuga muri Mugara, umugabo yari muganguzi. Iyo yishe bitwenge yayitsinze Nyamisagara inkuba ryahinda mu ry'abarima. Yego rubaga rwa Mukayi. Zayirangije. Yemwe baramushaka umugabo muyihege muyicuritse. Yego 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 yego. Nta nuko data baratasha abahigi batahanye n'umuhigo. Sinjye wahera hahera inyamaswa nabo bahigi ariko nabaga ndiyo nanjye. Byiza cyane. Nta nuko mu mahigi. Yego. Naho nkaburi natinya kubivuga. Hari igihe nageze nkashaka kujya mvuga nti guma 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 nabyo guma guma cyangwa ibyo guma guma ni mu bari kwivuga. Ni mu bari kwivuga. Ni mu bari kwivuga komera komera. Bitinye nanze. Guma guma ni mu bari kwivuga. Ahubwo ngo muraberwa muraberwa maze rero impigi nazo zirukubita hariya zirakubita karuzi kagaranzu ikagira guti akubita haribwe bayishe nayo zirishimaga. Yego. None rero tumenyereye ko nyine hagati uyu muntu arivuga akivuga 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 hanyuma abandi bati guma guma guma. None iyo mucivu tuvuga umuhigi rero niyo komeza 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 bavuga komeza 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 na za mpigi zabo zirakubita zigakubita hariya n'icuma zirugaranzurika nazo zirishima. Nazo zirishima zirishima cyane. Kandi nubwo zaba zitaziranye nta yendezi yindi uko zaba zikurikiye inyama pangu ubwo nukuvuga ko twe ziba ziramenyereye ye zimenyereye nka guri kizinozo nukuvuga ngo yahantu ije kwangiza bakaba ngombwa ko babahamagaza abandi bagomba kudushaka ubwo twe nizamu mu rugo ubundi ziri mu gipangu gusa ntago tugihiga ariko bibaye ngombwa badushatse nabyo. None ubu ufite imyaka ingahe? Ngewe imyaka 30. Harya witwa nde? Turi ku nkiko France. Witwa turi ku nkiko France. Ufite imyaka 30. Imyaka 30. Iko imvi ndeko imvi ubu ntumbeshye. Kubera kuko njyewe banyandikishirije nabundi navuye mfite ibibazo bavuga ko nashobora kubaho. Yego. None urabona kumugara n'ibiki ubwo bagiye kunyandikisha ubwo nkuze ntabwo byabaye ngombwa kushyira mu bandi bana vuba vuba. None se ubu se ko ndeba ukiri mutoya ugereranije n'imyaka y'aba basaza amahigi wayamenye ute wayakuye he? Ngenda nabo bambwira ubwo naravutse nkajya mbakurikira buhoro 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 noneho batari babihagarika ubwo twarajyanaga nkabakurikira bituma nza kunanuka no kugenda imisozi. Ubu uzi gukabukira intozo? Kozaho numve se twumve kozaho twumve nubwo mutaratangira ariko kozaho twumve. Gasorogunye Chatana cyangwa muri gubitizaga igitero tambuka turabanyabura bwakereje abagenzi. Yo! Yego ye! Baza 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 gatika baza umugezi akazabazirora nyama bwabwa munanurusha abatwana batwakaze gutebuka. Yego ye! Tebuka turabagira burakeye tambuka turabatambuka turabasha. Bazuga pfucha. Yo! Yego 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 sha. Ah! Urakeye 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 umuseke umusere kodazanganya n'imisagaro tumaze gutabaruka tambuka turebe yorogina rwindoro yeshe nyamaswa yeshe moka zituyitura ku mugina tambuka turebe yo ha ziraje ziratambutse zirayomvumbuye irayitangesha aha bakeye umuseke umuserebe tambuka sha hasi hejuru kagiye gaho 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 gaho. Murayitange hirya sha. Ye! Abo hirya mukomere. Aha no. Ni wenda numve Ndabona nagomba kuba nta kintu tukaba twagendeye rimwe. Mukamwagendeye rimwe. Oya koza akawe konyine, kamwe konyine. No yarakoze akamwe wenyine. Hanyuma ubundi muze gufatanya mu mwanya kuko tugiye kuba tubafata amashusho. Irayishe rwirahira. Ayishe rwirahira nyikuye mu bikombe byandusu nyitsinze ku musenyi kwa Nsamira. Irayishe ruti rubanza ngabo ngabanje rwana urugamba rwa Gikoro. Yaraye nigiye umuga muri mugambaza umugabo ni muganguzi. Naraye nyiciye mu bizi bijwigira. Naraye nyiciye mu bihembe byashyiranye ifatira ku muzirasazi munsi yo kwa Nyagasaza. Byuma byavuze rero byavuze rwirahira. Ibyuma byavugiye ku mugendo imbondi ivugira ku mugendo. Nazindutse kare kare mu gitondo sanga abakobwa bakubitana imitego ba nyina bakazagwa intende ari ku mugezi wa Mugeni. Akaturebe uruhogo ruhomboye intambara ku iteme rya Gihira. Irayishe karizo kinzinge yitsinze ku musenyi kwa Basera. Irayibashe cumanganya rucuzanyira butwari. Irayakiye mutema ngusho atemaga ibyatsi bitezi ikabita mu bitega ikizarizwa zajya rutega mubiri. Intwari rugira baririmba n'icagazi n'impogazi ya Rusego. Rugaragaje imbaraga n'igituza cy'abahizi. Irahita kuyimpamira bigwi Nyabugwagu irayakira. Urwanya miyaga nyamuneka muratange. Muratange hakurya muratange. Murakomera abo hakurya mu ndiza murakomere. Imparabanyije kubaruzakura musaka rusatira ntambara rusimirwa mu rubango rwa Kirima Makonda. N'imondo iravumbutse basha mutange muratange. Murayitange murayitange mukari buryo yagiye. Musakura musaka rusatira ntambara rusimirwa mu rubango rwa Kirima Makonda. Kirima buzi cyane kizikwaga n'icyaruga. Aha. Hano itsinze mu bwiza bwa Gasogi na Rusororo nayifatiye ibyigero bya Ruyumba nayifatiye mu bisokero bya Kamonyi. Umwaka kwakira rero yehe. Irayishe rutitira ye, irayishe rutitirisha migozi higa umudendezo. Yanyikuye mu gacurabwenge nayiciye mu ruhamba rwa Bakokwe. Nayimanukanye mu kiringa nyitsinda mu mpinga kwa Ndabamenye. Urumva ruhamanye imbango urumva ruseke rusanye intambara yehe. Urumva mukobwa wahinze ku nzu urompera umwana agahunda nzakuhera iwawe akanyama ka munarashyamba. Nisha bitugu bitabeshya abagabo. Nisha inyange zicira izinga mu rubuga rwa Gikoramo nkamaze gukamba. Iyo ni intozo y'igisagara yigize umwuga nka nyoni. Nisha bitugu bitabeshya abagabo nishe rubamba mu nzira. Reka turebe inkorashyano ya Seruhashye ko zishyura ishyamba rigashya umwagamburererwo. Maze ushatse kuvuga kimwe cya Mpanga cyangwa amazi yo hasi ayo hejuru akahita kwanoka. Iya Rucuza n'inyirabucwari n'incumanganya ya Rugina. Iraje cyoga muyaga n'abahurura nabo ngayihora iraje cyoga muyaga. Irayikubise yitsinze mu kabande kwa Nyirandonyi. Duhamagaye Rwayirwa araje ati yewe muhungu urayigaritse. Abahungu barayihetse tuyijyanye kwa Rwakira rwa Semanywa na Gatore wa Nduhuye. Nararwabakokwe nugira abere ya rukinga nyirahoho mubiri unageye intore mu ntambara. Ndakubwiye rwabajyana abajyanama baraguma. Reka turebe ruhogo ruhombaye intambara ku iteme rya gihira yishe ibitugu bitabeshya abagabo. Irayishe inyange nyamuziga irayishe rw'impamyi nkabura bagenzi rwagitengwa. Iteresha yiteresha aho ngiye yihamye yayo. Yanaye nikoze mu nkokora inkoko zirara. Yayifashe muratabara muratabara. Nikoze mu nkokora inkoko ziranaga. Murayitange. Yishe rwirahira yehe. Mbasha muhagarare neza muyitange. Yikiye ku musenyi kwa basebya. Yayifashe. Yikiye ku musenyi kwa basebya nyitsinze mu bizi bigira. Mutabare ruzagayura ngiye yayisingiye bahungu. Cyiciro cyo guhiga nyirizina hari amahigi muriho muvuga intozo zigahita zibona ko akazi gatangiye, sibyo? Ariko hariho n'ibyo wavugaga muze wavugaga bimeze nk'amahamba nkamwe y'inka, noneho akaba ari amahamba y'intozo uriho uvuga. Ibyo izo nk'iyo ndirimbo wavugaga uyiririmba gihe ki, mu kihe gihe? Hari igihe mumaze gukusanya intozo muzishumuye, hari muzishumuye mugiye gutangira guhiga, hakaba mu guhiga mu gikorwa nyirizina, hakaba none mucyuye umuhigo. Wowe ibyo waririmbaga ubiririmba gihe ki, ku kihe cyiciro? Ducyuye umuhigo. Mucyuye umuhigo. Wumva ntabwo numvaga bidahuye. Ducyuye umuhigo. Noneho uwahize bwa mbere n'uyu. Ubwo rero twamwakiye kubera ko inyamaswa imaze gupfa, ubwo twari turi kuvuga amahigi. Noneho reka ubwo twari turi gutaha tuvuye guhiga rwose. Yego. Ariko ntimwari mwataha kuko mu kanya mugiye guhiga. Mugiye guhiga imbwa intozo ziharamba rwose zigere. Noneho nibiba ngombwa turazigakana, niba ngombwa muzigakana, niba bafata amashusho. Noneho nimurangiza nibwo uradusozereza, wowe uradusozereza kuri izo ndirimbo mucyuye umuhigo. Yeah!